Kabendera, mbe mutegerereje hano akanyinshi rero kwitwikira imvura neza, n'utumwe utunigi uratwikira imvura neza, mbe mutegereje. Mana yanjye, noneho njye kureba umukobwa, njye kureba avoka, njye kureba umukobwa, njye kureba umukobwa nawe. Ariko se avoka zanjye shahuwe, njye kureba avoka. Ariko se umukobwa? Umuntu wanzanira n'ibintu akabirambika no gusa, Mana yanjye, buriya yamufashije ubu yambwira ngo ubu yemeye ko tugiye ko ngizirika mu masharupandi kanyishyire hano, haryo naje kumubona maze ejo muri wese. Ku Mana yanjye, hano hantu ntabwo masize kadi ku Mana yanjye, hakaya amabanki byose birabicurane biba amaraso, umunzani wanjye guri hehe go? Baratwibye neza, karukaje barayibye, karukaje muri wose bukazanje umunzani wanje ancage amigira ibyo bintu habihiga habihiga, genda undebera ubwo mujura kaya baranyibye sha, hanze nkore. Bagaswe mukuru wanjye arampamagaye. Aro ye, ngo mu rugo baratwibye, ntabwo byashoboka. Si ubundi mu rugo hari iki? Si ubu mu rugo nta kintu kiriyo koko? Voka zanjye n'uyu munsi zari kuba zahiye, mani. Ubwo kanirukanka mwa avoka zanjye, voka zanjye, voka zanjye batazizi. Voka zanjye, voka zanjye. Ntabwo byashoboka. Re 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 re. Ngira vuba vuba, ngira vuba vuba. Reba izavuka bahise batwara imyenda, none uzi kurabikura hehe? Voka zanjye, voka, voka zanjye we. Nazo. Mana we. Ngiye muri wasi nsanga naziriwe. Aha. Naziriwe, urumva nsanze bazibye. Nabica we, nabica. Nazo none ko zari ziri aha ngaha ku meza kandi nazibonye nazo. Njyewe ndabica mwana. Ibyo bintu uri gusohora ni iby'iki? Voka zanjye barazima, barazima. Ibyo bintu uri gusohora ni iby'iki? Nshaka kwica umujura nkamushyiraho ikimenyetso None mwana. ukura hehe ko aje muri wese nanjye nkamera nk'uwaguyemo kandi nawe mbonye ibyo bintu uri gusohora ni iby'iki? Wa kirima rima we. Amakuru gawe sibyo kuri hano? Nagejeje chéri. Chéri wawe bamwitane wende. Baracece. Uriya hariya bibirya ejo bundi. Ngo bahetse. Do niba utari ubizi, ejo bundi pacici bamwibye matikopo nubwo yaratanditse mu buzutu. Nawe ngo na Fireman baba baramwibye voka zari hano mu cyo kwa Nuza, cyo kwa Havugiya nini. Ibyo bintu ko None nabyumva se neza. Uzi ngo uramutegereza ingarashi aje do mama burenge. Si buno ko yacyo atabimbwiye we. Eba uramutegereje bizagera n'ejo ukimutegereje. Icyo nakubwira cyo, ushaka wakigendera kamengire. Wewe se ndabuwana kandi ajya kumweremera iwabo, kandi ndaza kujya kumureba iwabo. Oya, mbwira ku Mana yanjye, wa mwana w'umuntu uje muri wese akatwara ibintu naje muri wese. Ariko wakirimo arimo kubera icyo ujya muri wese ubundi usize avoka mu nzu? None amabyi ganjye cyangwa nawe kujya kwintera. Buriya nahita nkwica ma. None kumara iki? Kuki ujya muri wese usize avoka mu nzu wakirimo arimo? Amabyi ganjye cyane nimvuga ngo aranyishe neza neza. Ubu neza. Nakwica man. Oya, mbwambwira nawe kaka haraho ndupfa ubusa nakurujije kandi naje kwintera, si ubundi wowe wari uri he? Wa mukobwa. Uwe ndebera kwa rima ndebera ruri rukasi. Ugaze ngafite shit yari we yasigira ngo. Ariko wakirimo arimo we. Wajya ugenda ufite pe ubu ntabwo ujya utekereza ngo uce mu bwonko uvuge ngo ngiye guca ku bantu ugende gake. Tubyihorere man, nta mukobwa ubonye. Umukobwa se wiki we nakubwiye ngo ubundi niba mu bwonko bwawe udafite icyo bita acceleration, ntabwo uzigera ubona ibintu byose ushaka kugeraho. Nasi ibyo nibyo nkubaje, nta mukobwa ubonye agira. Umukobwa ndamubonye, ariko yari kwigaragambya ngo agiye kwigenda, ariko nanamubwiye nti kwa Fireman na Parachichi babibye voka zawe, ngo bazibye nabyumvise uri kwitonganya kuko duturanye. Namubwiye nti rero wigendeye ntabwo akishe yasabye. Utandakaza man, ugenda ajya kwigendera. Yagerayo ureke uramubona igera gusa ibyo tu tugenda ube cyangwa. Subari hehera. Nawe koko reka nkubwire, buriya bintu baba batanze ngo ni imibare, ngo harya ngo ni ibyasuwe. Kuko ntabwo ari byo. Haba hariho twa tuntu tuba tumwe kajya kaba kameze nka gutya n'akandi kari kureba hirya, uratuzi? Ndetse ndabizi. Bya bindi batanga. Amasaha ari Ariko kunshikara. Wari kubera. Kumwe makuyane kumwe cyangwa muri mu nawe bakazi se? Akahe? Uze tujyane kwiba. Shaka mama tubwiye ngo kwiba n'icyaha. Hako nyoka azaza kuza kwiba n'icyaha, uzi amafaranga agabamo? None se nyine nitujya kwiba Imana ikaduhana tukajya Aka Imana izaguhana ngo nuko wagiye kwiba? Eh, Kwiba ni bibi. Mureke mbere sibyo, kwiba ni kwiza, wambara neza, ubaho neza, ukajya neza. Ubwo se igihe Baje wibiye ukajya- kuki utambara inkweto nziza cyangwa ngo wambare imyenda myiza? Koranye telefone mfite ubu ishati uri kubona rimwe. Ubwo se iyo telefone? Niyo nibye kwa nuza, ahubwo reka mbere ushaka gutunga telefone. Ndenze abishaka. Akira. Uzi Telefone ko gakora? Telefone. Reba Telefone niyo nibye, ndayiguhaye ngo muze tugendane, muze tugendane. Wabyo uzi ko ari Ibintu birimo amafaranga. Tugende, tugende mwa iyi telefone. Subari hehera. Hano ntawe uhari ndagasa. Aha ntawe uhari, ariko aha hantu ko wagira ngo bari bahicaye. Dore utu tuntu we, buriya si akamana yanzaniye nanjye kamicare mutegereze. Ndirutse nari mpfuye, ayiwowe kuba hari abankoreye aho. Voka zanjye mukobwa, ubu mbuze umukobwa na voka koko. Ibintu biza binyibe mu nzu ni muri wese. Sha, ese ubu imyonyi isangamo karanda usanga ngo ninyitsinze mu nzu na leta yaza ngo iramfunze, kandi ni uruntu ruje. Ibaze umunota umwe aje muri wese, baraje umunzani barawutwaye, voka barazitwaye. Njye nitanga bitahiye, ntacyo papa arambwira. Eh, papa. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo ibintu byose mbishyire ku murongo. Byahiye. Karabwa byahiye biki? N'ibiryo. Bakandagira. N'ibiryo. Uri kubaza ndi hano. Njyewe nsanze utatetse, ntacyo wambaye. Cyahukana none ntacyo nakubaza se, none watuza no kugira ngo nteke? Ndetse ntabwo twagusize utetse. Ntabwo byaza. Yose urama ibiryo. Ntabwo byaza ngo biba. Ntabwo ushaka ibiryo, turakwica wowe. Urama ibiryo. Aho n'ubima. Ariko mwasaze cyangwa? N'ubima, ndagukubita. Ngaho da. None urankubita nakujije iki? Imi ibiryo. Ushaka ibiryo. Ubu mwakuze kujo mwaza munyaka ibiryo mu bantu, ukaza waje ngo wabaye umugabo. Reka nkukubite, umwe ibiryo, njye nshaka ibiryo. Ego mwana, mana yanjye, none urankubita nakujije iki? Nshaka ibiryo. Ariko mwakuma amazi narababyaye kugira ngo muze mungaragure imbere y'iyi nka, mumfate muje nk'uruntu rwaho ngaho wayo ngo nta kintu rushinzwe. Wese ko wiriwe aha ngaho, ubundi kutahiye? Ese ibyo bintu ndibikora ahubwo mufataga mwinjira mu nzu vuba muze kwanyu. Ntabwo najya do, ntabwo turajya, nanjye ndagukubita, nanjye ndagukubita. Muraje kwera ni mushayo. Ufite igiti, nanjye ndagifite. Wabyaye undi ninde hagati? Ariko ni nawe wabaje kugira ngo Ndagukubita. Ego mana yanjye. Wowe wagiye gutereta abantu. Yaje kugira iki? Wagiye gutereta. Tereta, guteta, umuntu azajya guteta ngo azabone umugore bazabana. Nawe se ntabwo bazifashe. Wari wicaye. Mbwira se mwe. Bakagufata. Basha bambaye nyoko no kuko Imana yagiye ndamubwira ati rero uwo mukobwa we rero ndagukundaga cyane. Ubwo ibikeneye cyo kandi agiye vuga. Ako voka twebwe, voka twebwe aya uko zingana. Naba. Ntaco na telefone. Soni gifite wa. Mwiriwe basha. Muraca. Amakuru yanyu? Ni meza. Bana mu biki? Amuse sha hano. Kandi akandagiye kuguza mu bintu zatwibye mu mutako. Niko. Amakuru yawe se? Ni meza sha. Ewe none se aho ntazi imisoro yo gutanga? Imisoro imeze ite? Ahangaha umuntu yaciye wese atanga imisoro. Atanga imisoro? Ejo bundi. Uwo ni wa musaza. Ejo bundi nyine urebye, ejo bundi umuturage bageze kumwiba. Aba ngo rero banja chairman. Chairman w'ibiki se kandi? Zira se muri ugu mudugudu gwa Bukwavu, ntabwo undi itanga ufataga imisoro se, ubu bose baba baragatanze. Ntacyo, namwe muri abajura se sha? Ntabwo turi abajura. Wampa ibyo ufite aho ngaho cyangwa ukama turasaba. Mukure amaboko mu mufuka mujye mukora, sibyo? Mbese niyo tuzakuramo gute kandi twarakuye ngo twebwe turi gusaba imisoro y'ibintu byangiritse, ubwo kuduheza twigendere? Ni ibiki byanyu byanyu? Ni ibiceri desa byonyine. Kandi wasanga nabo abana murimo mubatoza ubujura. Aya akora mu mufuka, ariko byose ntaraga duhasi, ntabwo yadu. Reka nze mbashakire inzego z'umutekano. Ntabwo nzego z'umutekano. Afite na taci, afite na taci. Oya, niba munyamburiye. Ariko niko sha. Mumunkubitire. Niko mpereza telefone, zana sha. Niba kunkubitira mumunjiginyurire. Zana sha. Muri tu muri ushaka ko tugukubita? Ariko se aba bana mwokabyara mwe, niko sha, inzego z'umutekano nta ntazibayo. Urayazana ntuyazana, urazana ntuyazana, ariko urabizi muno harimo amafaranga sha, ibi ntabyo. Nagenda. Agakunda nyine nawe mushaka ukuntu murabigenza, agagenda agabura ntajyana se. Ngiye kureba inzego z'umutekano, ngiye kureba inzego z'umutekano sha, ngiye kureba inzego z'umutekano, ngiye kureba inzego z'umutekano, ngiye kureba inzego z'umutekano. Ureba ariko ukuntu umeze nk'umwana. Ariko se uvuze ngo Arambwira ngo ndakana. Nta muzika. Sha, nimumbabarire ndayabaha. Uvuze ngo ugiye Ntabwo ndayabaha. Ujye kuzana iki? Ntabwo ngo ugiye kuduhurura. Ntabwo nzibwira, ntabwo nzibwira. Ugiye kuzana iki? Ntabwo nzibwira. Tukwiga telefone kakamake. Ntabwo nzibwira. Kagura 200 niko kuza ngungura kwanza. Ubu si umunzani, uyu munzani ko nabugura ngahe? Ntabwo nzibwira rwose, inzego z'umutekano, ntabwo nzibwira. Eh, bizivoka. Kwibesha ukazibwira. Subiza se. Ntabwo nzibwira rwose. Ahubwo uzatubwira. Ntabwo nzibwira. Sino ufite. Mbura kumvikana umwana, sibyo? Rero bona, sibyo, nta mugabo ushaka kuguteza abantu. Ariko nanone agatelefone nakangira. Twaratumuzibitse mu ishyamba gusa. Ntabwo nese buri wese afite ibye yese. Hano buri wese afite ibye. Ufite umunzani, ataza ataza se. Mbese bwo ko nabyo Wenda gwa. Ibyo ntabwo ndabikora. Aya mavoka ubu Ya. iyi voka. Cyakora nzajya ndabafoto. Umva, aki telefone twumvikane ni iyanjye njyenyine. Ariko atari akora akiye nawe. Nuko se njyewe njyewe. Yewe mubyiho. Uduhe ibintu. Ariko nimwakora. Nta kazi ugira, nanjye ndagukunda. Mwumva mbasigiye runo rugo. Mwaruyobora cyangwa nimwaruyobora? Oya, genda, genda, genda. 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 Tuzahita tuyigurisha. Ngende. Genda, ugurishe. Ngende. Genda. He? Ngende. Mbere harafunguye. He? Noneho reka nzebe ukuntu murabaho. Genda, iyi nka turahita tuyigurisha. Nizeye Imana. Ye mwakora. Iyo uguma hose tugakura. Umva wowe. Nsange mwicwa n'inzara. Mwenda muri gasa n'izina ry'Imana. Ese kandi twe turi aho? Matoto, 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 narakubyaye sinakubyaye. Ntukase uracubise. Ese wabyaye kunyicisha inzara? Noneho nje kugusiga hano. Reba ibyo ubasha. Genda, genda, genda. Nawe, nawe, Genda. nawe. Naretse ko uri umuntu ugira ikinyabupfura nuko kukushatse. Genda. Kaje. Inzara itwice tubana. Iyo abana bari gasuraga si ibindeba. Ubundi se tumara iki ku buryo? Nta kibazo, nta kibazo. Genda. Musigarane. Genda, tuburare dufite papa. Ndebe ibyo aho murabikura. Genda. Sawa, sawa. Inka turahita tuyigurisha, tuyigurishe ubundi twirire amafaranga. Papa nashaka azaza asange twarayigurishije. Nya n'urugendo. Ubundi se umuntu utanagushakira ibyo kurya ntareba, nta nubwo yahiriye akanyana. Ubu se yaba turayigurisha ko ntabwo twakwica n'inzara? Se twishwe n'inzara hano hari inka tuyigurisha? Ariko se Ibintu basigaye baduha ubu koko. Nzabigenda. Bite? Amakuru banyeshuri banjye? Neza. Mumeze mute se? Meze neza. Se mutembereye? Turi kujya gutya, turi kugenda dutambira. Se twa twana twanjye Kamerisa na Kayisimbi ko nabaheruka ku ishuri bimeze bite? Aha. Basigaye barabaye abajura. Bariba? Hasi ari bo bibye mu rugo kuko papa yaragiye. Twa twana? Basigaye biba. Yo, se dukoze iki disi? None se nakunda. Ni abajura? Ni abajura. Mana we. Basi se mujya mubasura ngo mubaganirize? Wapi, ntabwo tuzi iwabo. Yewe data we. Ubwo ko nshakisha amakuru, ndebe ukuntu nabavugisha. Ubwire n'ababyeyi babo. Yego, bose ndabageraho, ariko namwe muzababe hafi, sibyo? Ni sawa rero mugereyo. Yego. Ese ubu koko Mana naje kwiga negami kuri iki giti cyangwa ubu nicyo kintu nashima abana banyirukanye ngo je gushaka papa namukura hehe? Ubu bandushije ubwanje koko, bambwiye ni ngo naha ngo ngenda mvira hano naje ndagenda. Ubwo nicyo nashimye nakundi, ariko bazincuza impamvu banyirukanye kuko ntabwo umwana yabwira ise ndi ngo ntaha ngo naje nahe. Ariko ni ububwa umwana avuga ati ngo mvira va muri uru rugo naje jende. Kansubire mu rugo. Ese ko barankubita iramini ko barayimaza, nasubira mu rugo gusa kuko anyirukane. Ngo mve mu rugo. Akasha abana zarabaza, abana ntabwo banyobora, ndi se wabo. Ntabwo byashoboka. Kajene abo karambuye nagaharutura mu nzu. Kajene, hanze nkwereke. Turagiye mwarimu. Yihorere. Nibagera hano ndaje. Biteze none ko muri hano? Turagiye mwarimu. Ko mutaje mu ishuri? Ibizababaho. Mwarimu, ibizababaho muzabireba. Bikize kandi bati bizababaho muzabireba. Gendera. Nyine nta kundi twabigenza, reka natwe twigire. Awe. Ariko urabona ko ahantu ari heza. Mbwa ko natibye umunzani nzanapimiraho. Reba izi voka. Uzi ko ingwe nkujanye kwa Kanyenzira yampa amafaranga? Kandi aho wumva imyenda gusa. Ejo bundi Kanyenzira yarambwiye ngo ashaka umunzani yapimisha. Ariko ugacuruza ibitoki. Ibitoki, ibijumba. Ubwo umunzani agapeka kandagira nawe wobye voka zawe. Ariko si twajyanye ahantu twicaye muri Edeni do. Hakuyemo ibintu byeze. Harimo imbuto, amasaka. Cyane bita amasaka. Umva se, ubwo umunzani rero katuwujane kwa Kanyenzira aduha amafaranga. Umva ibintu biryoshye. Kandagira ubwo baryoshye. Ahubwo ubwo umunzani rero twumvikane. Sinaciye mu gice cyo kwa Nuza, cyo kwa Pasi. Sinabona kugucungira. Ntabwo we njye kwa Pachi se, Pachi ko yankubise ikibando twa turi kumwe. Akure ndi hanze ku muryango, ndi kura ku kantu bari kumwe. Fireman ahubwo kaza Fireman cyangwa atagufata. Ibyo birakureba. Wibye umunzani wa parachichi. Ubwo umunzani rero akawademo 300 ibice. 300 nyine. Ndetse kugurenze 300. Gusa uri muzima. Cyangwa se cyangwa ufite ikibazo. Oya, cyangwa se kamubwira amafaranga make ganye. Katujende aduhe umusururu agakosi kamwe. Sibyo? Aduhe n'amafaranga asenyise. Yaguhaye igitanu. Niba naciye mu idirishya. Nta nanjye voka nazijyana, ntabwo ndaguhawe. Ntabwo nanjye umunzani natankujana. Ndetse uzi ngo njye ntabwo amafaranga. Reka mbanze nkubaze. Fireman ejo bundi voka zose yaziguze. Reba parachichi. Umunzani nibwo apimishaga inyama uko yacuzaga inyama. Acuza n'akabenzi. Ubwo umunzani reka tujyane kwa Kanyenzira. Kanyenzira azamo amafaranga make cyane. Nawe reka neza. Katuje kwa Kanyanzira nyine ago mafaranga aduhe. Izi voka. Tuve no mwedeni z'abana. Izi voka se. Izi voka. Izo voka reka kuzijane nanjye umunzani ndagurira. Ngewe muradeni ari kunera n'umururu pe. Ngo muradeni hareze sha utagira ngo ibintu byakomeye. Ari kunera n'umururu. Naho ubwo umunzani ngenda kujyana kwa Kanyenzira. Ndashaka amafaranga make cyane. Izi voka zahiye. Izo voka tuzakuzazikura. Biracamo. Cyakora ubundi kubishima ibintu biri kubaho muri iyi minsi. Namwe si muri kwibona? Ni byiza pe. Jene rwose. Amasomo se ari kugenda neza. Ubundi se ubu ni ikihe cyari cyaguteye biriya bintu ko? Bari banshukishije telefone ngo nzajya njya kuri TikTok, ama YouTube, ibyo byose. Mana we. Biriya bintu rero, biriya bintu ntabwo ari iby'abana. Biriya bintu ni iby'abantu bakuru. Bafite aho bafite bagize iki bazagera nicyo bazigezaho. Rero mwebwe muracyari abana batoya, mufite amahirwe yo kwiga, sibyo? Mugume mwiyigire rwose. Nose muri iki gihugu hari ikibazo mufitemo? Ntacyo. Ahubwo se wa mugenzi wawe ari? We nyine iwabo bamuhaye ibintu byose, baravuze ngo nta nubwo azongera kugaruka kuri iki kigo, kubera ko nibo bandi bari baramushyize. Cya kigare nyine hari igihe nahuye na bagenzi banyu, andimo nigisha nyine hari abana nigisha koci, turahura turaganira. Ariko rwose uzamvure rwose, biriya bintu ntuzabyongere. Ubu niyo telefone niyo wabakarabije rwose, ni ibintu byumvikana. Narayibasubije njye ntibareke. Wagarutse ku ishuri, yewe ni byiza. Ari play. Mujye muba hafi n'amasomo ari kugenda neza ariko. Ari play. Yewe ni ibintu byiza biri kumvikana kabisa. Ubu se uri kwa kuba umunyeshuri ari byiza? Si byiza? Ubu cya Kigali wakivuyemo nta kibazo. Yewe ndashima Imana rero, ndebe isaha zigeze muhite munyaruka mu ishuri mugire iki mukore isuku. Ndabona habura iminota 5 ngo dutahe nyine. Rero munyaruke mu ishuri mukore isuku. Naheje umugoroba mwiza, sibyo? Yego. Yego, bye. Yego. Yego, mugereyo sawa. Ukandagiye ntabwo uri kurya umunyengama. Ewe sha, umva se, nanjye nta mbaraga nifite, umva se, hajya ariko aka kanyenza. Uramanuka cyangwa urazamuka? Oya, kajya kwa kanyenza sasika. Hasi kareba, twarebye umuferege nawe. Kanyenza saba y'umufere. Oya, twareba si umuferege, turambuka. Kumvikana, ariko kanyenza aduhereza inzoga usomaho kabiri tubyumvikaneho, ukaza ntabwo wazibye izawe. Kajya kwa mane gitanu ko twavuga. Igihe tanu soko amafaranga. Uretse kuri mu nzoga ntujyana wenyine. Aba batugarutse. Turanywa inzoga rukumva. Oya, abaduha 500. 500 se, 500 bakuzi kuba uzi kabaye dutangiye kawe ni kangahe? Dore umuswa, voka zanjye! Ihangane. Ariko urinde, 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 ubundi urinde, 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 urinde. Shyira hasi ibyo ufite. Urinde. Shyira hasi ibyo, shyira hasi ibyo byose kugira ngo vuba. Urinde, urinde. Ndabica. Ariko Kuziduhirika twakoze nyine, twakoze ibintu twavanye kwa fiamani, wowe kwa fiamani imyunzaza. Utica abantu warugogi. Ariko fema, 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 reka utica abantu, utica abantu bakugize iki, bakugize iki? Bakugize iki wakandagira? Bakugize iki? Ndakuranisha umuntu. Oya, bakugize iki, bakugize iki? Niko twabye kwa fiamani sangani kwa twavanye kwa fiamani. Uriya mwenda ari n'uwande? Tushanye kwa kanyenzi. Twavuye kwa parachichi amafata bayo. Rwangana ibyaho hano se niba ni uhuru paki. Izi mboga mwazikuye? Kwa fiama. Mutware umunzani wumve voka zanjye mwa. Ntabwo monzani tushanye kwa kanyanzira, uretse gato fiama. None byagenze bute? Ubwo umunzani, uretse gato, uretse gato, uretse bute? Uretse gato batambwiye. Twebwe twaje kwiba turakwiye kwa fiamani no kwa pacici, ariko simuzi mu rugo mwe. Wande mwaje kwa para None kwa parachichi, aha. Ubwo rero ndafata inkange nka ndomboro tugaga tujyane kwa kanyenzi aze amafaranga. Kayenzira we hehe? Kanyenzi na umunsi. None ziravoka mwazikuye mbonye ziravoka izi mwase mwase nka mabaso Uri kurwana ziba. Izi rero twazivanye kwa fayama. Izi voka mwazanye kwa fayama. Ubwo umunzani tuvanye kwa pacici. Kwa parachichi. None kwa tujanye kwa kanyenzira ari mu gacyaha nta kutubaza se. Yakiri inkoni nkwereke. Ntabwo inkoni awe tugende, umva. Parachichi. Kanyenzira. None parachichi ni wa hehe? Pacici uramuzi weho. Mwakare nimwe mwanyibye. Iki? Nagiye muri wasi. Mwe mwatwibye. Mujano, mujano. Ariko kama niwe wanshuti. Mujano. Ntabwo ari wamwe kwa kanyenzira se, wamwe ugiye kwa kanyenzira ugiye kwiba. Mwaje muri wasi, nagiye muri wasi, mwaje mu nyumunzani. Mwe wese naze ntibavuge ugiye kubyiba. Muzaje Imana. Sinababwiye ni Tuvugane nabo byo byicaye. Urumva, mwicare, mwicare aho ngaho. Mwaje kunyiha umunzani, ariko uri gusirita uja he? Nje urabona uracika buriya. Eh? Nje nakwaye muri nuza. Uyu niwe wacutse. Ya agushusha ubwenge. Ambwe ugiye kwa femani, ugiye kwa bavuga ngo zarahiye. Ariko reka ngo nandi yaberege yaraye ku kibuno. Ese ubundi Jewe yarahe ku kibuno muyibe. Nimushaka mutware umunzani mu mufuka wanjye he ku kibuno. Mutware voka mu munzani gwawe. Ntabwo nazi ko kanyenzi niwe. Marima we. Bamavuka wanjye he ku kibuno. None umunzani wanje urashaka ngo bawutware? Nibatware voka ba mu Kanyenzi munzani ntabwo gwawe. turajyayo, kwa kanyenzi ntabwo turajyayo se. Kugira iki wakanejera? Ukomeze kwa kanyenzi urashaka kujayo. Voka twazitanze. Voka mu munzani wanje mutware voka. Umunzani wa singenda ugataruye. Wamigende. Ukuja he? Mbase. Ukuja he? Ntabwo bamaze mubaza. Ni munzani gwawe. Mutware umunzani. Byari bimpitanye. Byari bimpitanye. Hano mwe va tujya inama. So nyine y'imbwa we, so wacutse aho wacutse. Sibiri kugira nicare. Ahubwo si ubu abantu baraguma baca gutya ntabwo barakureba sheri ugatuma sheri wanjye. None. Ameze neza shuri. Ko wabuze se? Sheri ndahari kabisa. Ndagushaka nko kubura, naguhamagara nkakubura. Oya mani, ariko nose bimeze bite shuri? Nta sawa. Ariko chérie wanjye, nari nkukumbuye. Wandusha se? Iki gihe cyari kinini. Ntabwo Kabisa. wandusha. Oya, wari winyanga, wari winyanga. Ntabwo nakwanga. Asha, usura kuramunyanze nakiyahura n'izina ry'Imana. Sure? Kabisa. Ha. Ndumva ari byiza. Nawe ni bibi, nsinzigera nkanga. Chérie, si ubukwera ahantu si heza se cyangwa se? Heza pe. Erega nanjye mba nzi ibyiza, wenda nubwo turi ahantu haciriritse. Ibintu tuba turi kuvuga. Hari akayaga Ahantu heza, keza. eh. Hari amafu. Ubundi ahantu nshaka kuzakujyana ni hamwe gusa, ahantu bita Nyarubande. Nyarubande. Hari udushyamba. Njya numva bahavuga. Nyarubande. Hari utunyugunyugu, hari ibintu byiza cyane. Twumva twajya ahubwo tuzajyayo ujyana. Ahubwo se ubu waretse wenda nka nyuma y'icyo cyumweru nda tukijyanire? Ku cyumweru. Ariko ahantu ni heza, ahantu ni heza. Uri kumva ukuntu inyoni ziri muri jwi jwi jwi, umva n'urundi runyoni ruvuze ngo ngwi. Cyane. Shu, Heza. Ni heza pe, wazumvishe? Nazumvishe. Ahantu ni heza n'izina ry'Imana, nzahora nkuserukana, ariko nta kibazo nyine. Ubwo urumva ku cyumweru tuzajya ahandi hitwa he? Nyarubande. Nyarubande. Maze hari ahantu bahinga udusaka. Hari udusaka, uragenda ukicara mu dusaka, nzagucira n'agasaka maze tugume twiriramo gake gake nyine. Burata chérie. Yego shu, cyaze n'ubundi niho nabuze. Buriya mana, ariko se sho, nshaka ko twibanira noneho mu rugo sérieux, atari bya bintu byo kwirirwa guhura gutya, ntabwo ari ibintu byiza Oya. nyine. Nanone haracyari igihe, man. Oya man, se ntabwo uri kureba imyaka turi gusatira kwe, man? Urambabaje. Reka mubwire inga nyiringanzo, urambabaje nanjye. Ese twashatse gushaka ibintu bya gukora. Navuganye n'ibyo barayijyanye. Oya, nibwo ntabwo nakuvuga ngo tujyane tuyijya, ukambwira ngo ntabwo ari yacu. Watuma njyewe. Ntabwo ego. Amakuru yayo. None turakufasha. Kosha, si mwebwe? Fashe fashe. Si mwebwe ejo bundi? Oya, n'uyu nguyu n'uyu. Si mwe? Ari kundeba. Wajya bagakura wa mwana. Si mwebwe ejo bundi mwanyambuye? Ntabwo ari mwebwe? Muzehe rero bo tuganire. Tuma tuganire ku gato. Igira imbere. Reka tuganire noneho. Sinaganira namwe iki? Ariko inkoni zambaye akubaye kugira imbere. Mwarikosoye byibuze se? N'isoni cyane nyogokuru. Niko. Ratavaye, ngwino igira imbere. Bite byanyu? Nyine urebye cya kibazo Amakuru yanyu? Amakuru gawe. Komera komera. Uriya rero muzehe, ndebe jisho nawe atari vange mu ndebe. Niko. Ego. Za ngeso mbi nabasanzemo hariya, na n'ubu muracyazikora? Rero muzehe. Twarihanye. Muzehe, urabona wa hari umusaza twibye ejo bundi, aradukubise, ikibuno cya byimba. Ibyemba rata namubwiye si Ushaka kubivuga. Njye nari umunyeshuri. Nigaga mu mwaka wa mbere primaire. Nakoze icya leta gisoza umwaka wa gatatu cy'amashuri. Wabifatanyaga se n'ubujura? Byagendaga gute? Nakoze icya leta muri nasa. Noneho uyu mwana arambwira ngo tujya kwiba, ngo tujye mu mwuga wo Ariko kwiba. Damu, wareka kubikora. Waca nkamanza nkavuga, arambwira nkamanza nkavuga, nuko kirambwira kimana ibitabi ngo nsomeho, mba mfite imbaraga zidasanzwe. Ariko ufashe Ariko nyiringanzo. Uzi ko nanjye nabarebye kirya gihe, igihe mu nyambura? Icyo gihe. Ko biriya bintu bikoreshwa n'ibiyobyabwenge. Nuko nyine mbwa yamba Munywa n'itabi? Cyancutse tubayeho cyangwa ngo tujye kwa Urarinywaga. Nana wowe amazi ngo njye gusoma. Urarinywaga. Yagwe ndabiretse. Ese sha? Nanjye umva se ata mubwi mu kubyagiye. Dore ndabona mva mwagaraguritse, mwagize se mwari muvuye kwiba cyane? Iki ngiki uretse gate kumanza mvuga. Mu gitondo cancomeye, mvuye kwahira icyo cyangwa ngo njye kwa parachichi, bafite umunzani ngo tuwushyire kanyenza ngo gucuza ibitoki. Kanyenza ngo aduha 600 ngo azane igikozi cy'akagare uwo ngo dusomeze ku rwarumuri. Nuko rero Asha, mwaretse ubujura mukava ku Muzehe, kumva tubayeho. mukareka ibiyobyabwenge, mugakura amaboko mu mufuka mugakora. Reka tukwatika mu musaza akamanza akatugira. Mwaretse kunywa itabi, mukareka kunywa kanyanga n'urumogi, hanyuma mukareka ubujura, hanyuma Twabitekereje. Simbona muri abana batoya. Uyu yaravuze ngo nawe napfa bazamushingure ku rumuri. Mana yanjye, buranjye biranshimishije kubona umbwiye ngo uyu mwaka tuzakora ubukwe. Tuzawukora pe. Biranshimishije. Ariko chérie, uri kumva ukuntu ibintu byacu birimo umugisha? Umva, na bya nyoni biri kuguma bivuga. Ibinyoni nabyo byabihaye umugisha. Ngo pe. Ibinyoni biri kuguma bivuga bivuga. Nabyo byabonye arega ko ari byiza. Ariko igihe mwahereye munyita inyoni, ntabwo muri kundeba. Uyu wese chérie. Ahubwo si uyu yaje ajyana? Chérie, uyu nini. Uyu muhungu uzi ibintu yankoreye? Nose mwakundanye ho? Uyu muhungu twakundanyeho, ubonye yaramemukiye. Nta ibyo bintu by'ibihemuka tubyihorera, atatwikomereza. Ah, none tumwihorere. N'ubundi baca umugani ngo agahinda ntikica akagira mubi. Chérie, nanjye ntabwo tuzashwana ntazagira agahinda. Ngo pe, erega wowe mba mbibona ko nankunda byasereye. Nzakugurira n'akarabo. Bigoye kabisa ibyo muri iyi si. Aya abahungu barahemuka, ariko njye ntabwo naguhemukira. Ariko si ibintu yankoze. Niba ari n'ibyo ukanigendera. Ayigenderane n'abahungu b'abahemu turabazi. N'ubundi Igendere. yaranatubangamiye. Nagenda uranyumvira amarira yari ari guhogoza. Ahubwo chérie, kamwereke natwe katwigendere, ubukwe tubupangira ahandi. Tugende kitagaruka no kutwumvira. Igendere pe. Sha, Mana yacu, nabwo nkurishije umubu. Ahubwo twe mwajya kimwe ngo tuje guhakanya inzira ngo adahe amafaranga, ngo tuje kuguramo ibyo bintu, ariko navane tugende fata ubwo munzani nafata voka ya Fireman, ngo Fireman yaramwishe ngo kubera ngo yariye kuri voka yiwe. Parachichi yarambaye. Wariye ku kigo. Parachichi yarambaye. Ko ndeba muri abasore, mwakuye amaboko mu mufuka mugakora, hanyuma mugatangira uburyo bwo kwiteza imbere. Domo, reka nkwereke. Cyangwa se ko ndeba muri abana batoya, mwasubiye mu mashuri? Ariko se nina kandi nataguca mu ijambo, urabona ko twavuze ko kureka ibi bintu turimo hazi tubonye umuntu urabitugira. Urabona igitsina cya mbere ndeba. Kasanya ngo wowe mwere majya ngo watagaga kubera ahubwo urateka nkubwire. Nzagukora ku ishuri. Kuko ni kimwe ikintu kinyembaraga, nanjye nifite imbaraga. Ndabona mushoboye akazi. Iki dife sinakikora cy'ibishyimbo. Kamwereka. Sindi kubibona. Umunsi cyangwa amakaye nije ku ishuri. Yego, Ibi wowe ndabyanga. nta kibazo. Iki ngiki- Hanyuma wowe wese, wowe ushoboye iki byihuse? Njye naje ku ishuri. Yajyamo se? Kandi njye waje ku ishuri kugira amajwi yo kwiga. Wowe wagarukiye mu wa kangahe? Niko Mu wa wowe gatatu ufite na diporome? Oscar. Kamubaza akabazo kamwe imana yakoze icya leta, kanga dutangijeho kane kangahe? Kanga dutangijeho kabiri kangahe? Ako kabazo ni rutonde. Umva. Kane se yananiye. Yarize. Ubwo rero nari ngo nshakire ikaramu mene igikapu, njye ndaja kwiga. Wowe urajya ku ishuri? Reka ngende ngiye kumusirikare. Wowe ugiye kuba umusirikare. Hanyuma rero ibyo byose, nimba ari wowe, niba ugiye gusubira ku ishuri, nawe niba ugiye kuba umusirikare, birabasaba kureka biriya byose mukagira Guhera aka kanya njye nabiretse. mukagira umuco nyarwanda, umuco mwiza, urumva? Agafoto kakanyanga uje ukazimya cyangwa ujye kuzitwika. Aisha murubika. Nabonye. Ejo dushake ibikoresho tuje ku ishuri. Murimo murabyumva? Agiye kugura. Hanyuma rero ndi kubona musa naho mwagaraguritse. Muze mbere yuko mujya ku ishuri banze mbereka akarimo mukora, hanyuma mbashakire udukoresho. Wowe urangurira inkweto se? Nta kibazo rwose. Fata ku. Mupfa kuba muhindutse, icyo kirahagije. Hanyuma rero Ah, nibo twari twarabuze. mupfa kuba muhindutse. Tukava ku nzu. Ngiye gufata ku. Kandi Nanjye burya gufata ku ikaramu. Kandi burya kiriya gihe narabababariye, nta kibazo rwose, nimuze. Ubundi njye kujya mfata ikaramu nanjye ishimwe. Umusirikare wese kugenda. Ndagize. Ariko muri iyi si, Mana yanjye, abantu ni abagome. Nanze kurira ngo uriya mukobwa atanyumva, kanicara agahinda kanjye nkatura. Mana we, Mana. Ubu ngubu umukobwa aranyanze na voka zanjye, Mana we. Mana. Voka zanjye yatumye baziba ngo nagiye kumureba. Voka zanjye harimo imwe irashya n'iyindi irashya ku kibuno, nkayiheraho nyiryo. Mana we. Ubu mba narariye ku kibuno cya voka. Ariko sha, buretse nanjye nize umugambi, umujura wese nzongera kubona. Nzajya mukuramo inzara, mukuremo n'ijisho, mureke agende, musigire ikimenyetso. Ubu nanjye ngiye kuba bodyguard w'uyu mudugudu. Ariko abakobwa, nimubona kariya gakobwa.